Ma telefone byagenze bite? Mwiriwe? Nyine nakubwiraga ntihandi nahageze, wamwambwiye duhurira. Wahageze? Banguka mama, ndinaniriwe, ndumva nshaka kujya kuryama, merewe nabi. Merewe nabi? Simbwiye ko mvuye kwa muganga. Ntiwariye, urashonje? Ndashonje, urumva ko niriwe kwa muganga kandi noneho n'umunaniro. Muze tuvuganeho mpite njya mu rugo. Yewe, reka nze nkuzanire n'amazi yo kunywa, mwana we. Murakoze mama. N'izuba ryakwishe. Umva mama, ndagukunda. Nkunda ko natwitaho. Murumuna wanjye muri kumwe? Allo? Murumuna wanjye muri kumwe? Murumuna wawe turi kumwe. Nawe amubwira aza nsuhuze, ndamukumbuye. Nawe ndaje mubwire, nawe turi kumwe. Sawa, murakoze. Karame, ndakwemeraga cyane. Nanjye ndakwemera. Babya. Mukobwa wanjye. None gamwa. Ndahera kuri nyira. Era kuri mama. Hera kuri njyewe. Njyewe sha. Uraho neza. Amina, amina. Ntitaye ngo ndarwaye, ariko Imana ishimwe. Yego. Yari yarabivuze, mwana wawe. Imana ishimwe mama. Imana iravuga Urakoze igasohoza. kunsengera. Haleluya. Imana iradukunda kandi Imana izawayo di. Uwari ingumba agiye kubyara. Yego. Ntayitakura umuntu. Nta naho itamugeza. Itamugeza. Ni ukuri. Irasubiza. Mana yasikurize se de na nemse yasikurije. Irakora. Mugabo yamubwiye. Ikora ibikomeye. Wamuhamagaye yamubwiye. Namuhamagaye ntiyabijyaho, ariko ndamubwira. Yamubwiye. Ariko Imana irakora. Ariko Imana irasubiza. Nubwo ndwaye. Nabwira ukuntu mbamerewe. Birandenga. Ntabwo nabona uko mbabwira. Ni ukuri ni umunezero. N'ubundi ndahagarara isereri ikanyica. Birakomeye we. Ngiye kwitwara utera. Ubu ni ukuba Uraje tujyanye kimwe. tuzana umukozi. Ntabwo mbizi. Wabishobora nta mukozi ufite se. Agasesemi. Niko nabyo bimeze. Niko bimera. Ahubwo Cyangwa Imana ndayitinya. Imyembe mibisi numva ariyo nahekenya n'agatoki. Egoko. Uzi ko ibintu bikurikirana. Uzi ko buriya nawe ngo utwite nahekenyaga imyembe mibisi. Nkajya ashaka twa twembe dutoya. Twa tundi tubisi nkaba ariko Simba mpekenya. ndambuye igitenge tukicarira. Nta kibazo. Tukicara se mwaze tukagenda. Tugendere. Ntabwo ntacyo. Njye mfite gahunda yo kujya kwiga. Mama, urishimye? Ntabwo wahagurutse sha. Wahagurutse. Urishimye mami? Ndishimye. Ni umunezero ni ukuri. Mana we. Imana irasubiza. Mfite amatsiko yo kuzabona umuntu uzabyara ukuntu azavamo. Oya, ugomba kumufata neza, ukajya umuganiriza ari mu nda, ukamubwira uti mwana Abwa wanjye. dada aragukunda. Nkunda. Ndakunda wanjye. Nkunda ubwira umwana. Reka ibyo ntabwo nakwishobora mame. Nkunda ubwira umwana, ukajya umubwira uti mwana wanjye ndagukunda. Wabyita Mwana umusazi. wanjye hoya aba yumva. Intoki nizo Intoki zawe rwose ukamubwira, mbese umubwira utuntu twiza. Ntabwo nabishobora. Niyo avutse rero avukana umunezero, avuka Mama, nyine yishimye. nzagerageza, ariko ntabwo nzabishobora. Nzamuzana umugani. Uyu uzabishobora, maze na papa akajya yagira gutya akumviriza ku nda ye, akakubwira, akamubwira ibintu byiza. Nagira isoni cyangwa niba umpamagaye mama. Ntabwo ari we. Ngize ngo ni we. Nanjye ngiye guhita mbimubwira, nkamubwira ko tunari kumwe none. Wabimubwira ugeze mu rugo. Kandi ikindi cya kabiri, uyu ni umunezero n'ibyishimo. Tuzamusura, tuzabasura. Mama, Yego mwana wa ndayishimiye. Dore wari umaze no kwicupiza, wari umaze kwifata nabi, utakisukisha, utakiyitaho. Numvaga nariyanze, maze mu minsi yashize namubwiye ngo ngiye kwiyizira mu rugo, aranseka. Kwa We. mama se? Ii, Aravuga ati: "Mana yawe." Ni ukuntu. Ariko mama, mfite amakuru ngara agakobwa yinjiye. Nibyo. Mfite amakuru pe, kandi n'umushuti wanjye yarambwiye ngo uriya mugabo mukuru wawe ati agakobwa yinjiye. Akaba barabeshya umugabo wanjye. Ahubwo mami, tubanze tubigenzure neza, kandi ako gakobwa karahari. Ndabizi yo. Tubambwira ngo sinumva amubwiye. Nibyo. Abansenye. Ariko kandi iyo umugabo atinze kubyara, aragerageza akavuga ati yenda. Ariko mukuru wanjye nanze kumuca intege, ibyo nabimenye kera. Nibyo, buriya ashobora kuvuga ati: "Rero ubwo umugore yatinze kubyara, reka ngerageze." Mama, nahita Ajya niyitaho. kwireba. Nahita niyitaho. Ntaho ujya. Utaha ujya wese, noneho naguteye n'inda. Nubwo Ugatahana iyo ndasi. Iyi none niba yarafashe uwo Ujya mukobwa kwande. nsanze barabyaranye. Ujya kwande. Igihe baba batarabyaranye. Usanga batarabyarana, usibye Imana inkuru ikora yawe urabizi. itarayidegora Umugore nawe ko kandi kibambwiye yarambwiye ko ngo ntazarambirwa. Ah, abagabo mbabarira. Reka Sindashaka, ariko umuntu ni mugari. Reka two Ntabwo kubitinda, twigendere. Nta kintu kinejeje cyane cyo Imana yanyibutse, icyo kirahagije. Ese nkubaze, usanze amufite koko, wabyitwaramo gute? Kari no rwego nakwizira mu rugo. Kugira gute se? Hari umwana wanjye, hari ugomba Oya, nyikugomba. oya. Mama, Ugomba kwihangana. Mu rugo Narakubwiye kandi nk'uko nawe aba mu rugo kwa papa se yarakwihanganiye. uraduhaza no kugira ubu ntabwo wandera. Jewe? Ntabwo nzabangikana mama, nawe ntukazambwira ngo ngomeze nihangane, nihangane, ntabwo nabivamo. Ngewe mpangane n'umukeba. Ahirwa uwihanganye akageza ku ndunduro. Rero reka Mbese nkubwire. ibyo wihangane bingana gute? Ibyo wihangane bingana gute? Yagora. None. Ariko nzayimuhisha. Niyo Mama, mpamvu- nzayimuhisha. Mungu wenda musaba imbabazi, mbabare, ntazabimubwire, azatungurwe nuko byibura ngiye kubyara. Rero numva aribyo nayimwereka. Umuhungu we ntabwo wabimuhishe rero, kereka nubisha n'umugabo wawe. Njutaga ngo akibona ngo akirumbaraye, ngo kingana nk'intumbi nk'uregetse, ngo nyamara ngo kirya imitsi y'umwana wanjye, ngo ntacyo. Ariko ari kukubwira. None se reka nkubaze. Mana ishimwe. Hana ntiyihanganiye Penina? Ni Hana, Hana se Mama, nawe ntukajya ufata ibintu byo muri None Bibiliya se ngo reka ubituzanemo. nkubwire. Mama rero nagira défaut. We si ibyo muri Bibiliya. Mbese Ruriya ni urugero rwiza baba baraduhaye. Aya Ariko mami nyine, Ana ni tugomba oya. kwihangana. Mami, Ana ni Ana. Yego. Sibyo? Twe ni Natwe twebwe, twe turi abantu. Umukeba. Ako mami, wowe mukeba wawe wamwishimiye. Ubu noneho ufite icyo mvugira. Ibaza, mami. Mama, ni uko nindwariye. Nturuzi papa wawe yamuharise abagore, abagabo babiri. Cyabiri. Ariko ndihangana. Abagore babiri. Urumva, abagore babiri byaragezeho rero, igihe kigeze abona ko yibeshye, arongera arabwira ati: "Mugore wanjye, buriya nari naribeshye, ndagarutse ngo twubake urugo." Ntiyagarutse tukubaka se? Najyaga nywa amazi akamanuka gutya. Ubwo nawe nkimukunda. Umuntu amanuka, amazi amanuka, abantu bayareba. Abagore babiri. Narananutse murimo mwana mu mugongo kujya ngo iki? Mami, Icyo nanjye cecetse. niyo mpamvu sha, umva, nzagukura habi. Yego, icyo Ndakwemera. nicyo nshaka. Nimumfashe bana banjye, papa. tuzarurwane twiteze imbere. Yego. Karame. Ntabwo nabishobora, narwana nawe wese ubu ndwaye musanze ku mugabo wanjye, abana musaga namukubita yagakiza, naba ngarambitse. Ntuzarwane. Ubwo se ubundi waba None se ukarambitse ikibazo waba mfitanye ugafite? Yegora. Oya, warambika Imana yawe ariyo igukoreye bino ikibazo bintu. mfite rero n'uwo mukobwa. Yamaze mwihorere. Gusenyera. Mwihorere. Gusa umugabo akongera Ko ari kunyumva. umukobwa se, urumva yaramukuye iwabo basi ngo agende ni amagambo. amwubakire. Reka tubifate nk'amagambo tugende. Sawa rero, ngaho tugenda. Amagambo. Ariko uzihangane, nibiba nabyo uzihangane. Mama, ntabwo nababarira umugabo. Ahaha, we ko yakubabariye, ntiwari umaze imyaka 8? Mbabare se, urumva yarambabariye kandi yaragiye. Nyine ntiwari umaze imyaka 8 Ni 10. utabyara? Ni 10. Ni 10. None se ubwo urumva aho umugabo yatihanganye ni Ahubwo hehe? umugabo yarakwihangana. Umugabo yarakwihanganiye. Ngwino tugende, sawa. Yajya no kurya resitora. Si uko? Kumutekera se ujya ngo arayishakire. Nkanamusasira, nkanamukurira. Kwa mama we, kwa mama we ntiyaryaga se? Hanze hari abagore bazi Hari gufata abagore abagabo bazi neza. gutanga keya. Bazi gutanga keya. Mami, ubu ngubu Ubu ugiye ku kameza. hasi. Uzi ko agiye ku kameza? Agiye ku kameza. Reka tuzamure, ntuzitwaze ibyo nubye batanu baramwirukana. Yongeye Yesu umwana wanjye. Uzajya Uzajya kwa kwa nde? Uzaza mu rugo? Kwande? Mami, noneho. Buriya waragiye, njye naragutanze, yararangiye, narakunywereye, ndagutanze. Ntabwo yari icyorezo. Uzi mwasezeraniye? Mwasezeranye ko mu byiza, mu bibi muzabana. Simpaguciye, uzadusure nk'umwana utazi. Ariko nakugaruka nawe. Azaza dusure nk'umwana, ariko Ntekereza ko ataha. nzagucura. Ubu rero reka nkubwire, ubu iyo utamucura ntuzaba ugarutse kumutera ku isahani. Ubu rero uyu nguyu ibyo yakora ejo nawe wazabikora. Ibyo rero reka nkubwire, nibyo ntashaka. Nagenda agumiwe, umva akamirike yubaka akavuga ngo ndatwite, ngo none ngo reka ngo yego kuba Noneho mami ngo yagaruka. Agaruka kuba Rero kwa Fesiyare dore baduhaye urw'amenyo. Mangana n'abagore. Bazimubashye. Agomeze Angana yigire. n'abagore, wige Basubiye neza. kwa Joni. Wige. Mbabarire. Ntabwo ari bwo utajyayo Njye ni ukujya kubasura, nawe uzaza usura, ariko utavuga ngo uraza kuba iwawe. Ndabeshya? Ntuzaze kuba iwawe. Uzabandanye umwana. Wande? Uzazanye umwana se wande? Uzaba uzanye umwana wa Joni yaguteye ni Joni. Umwuzukuru wawe. Reka reka, mwuzukuru ugomba kuba iwabo akajya aza kunsura. Unabyumva, ubishyire mu mutwe wawe. W'ejo ntazabona uje wirukanka ngo urahutanye, sinzakwakira. Reka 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 reka, genda wubake, uce bugufi, uturize mu rugo rwawe no ku mugabo. Urabyumvise we? Kuba mu rugo. Kuba mu rugo. Dore aho baduhaye urw'amenyo ahubwo. Reka reka reka. Dore aho baduhaye urw'amenyo, noneho akaritika tuvuga rero. Ntabwo Akaritika aguteranya yewe nanjye. uteranye iki? Ariko ndi muto kuri wowe, ariko mva nk'ibintu mubwira mami. Ushaka kugaruka. Ashobora kugaruka we, agaruka ajya hehe? Genda umugabo. Genda wumva. wubake. Wubake urugo rwawe. Data mwana wawe, ntuzajye wumva icyo avuga. Yego, Wowe uziye ubona chéri, uzabane nawe neza, umukunde gukunde, akuvuga ngo uzagaruka iwanjye kugira Mami, gute? zihangane, njye ntabwo nagusebye ngo ngaruke. Buriya narakubwiye, nicyo niyo mpamvu ngukunda. Wowe turaganira, tukajya inama, urumva, ukambwira uti: "Mama, aho hano ntibigenda." Nkakubwira nti: "Mwana wanjye, garuka hano." Abamukoranye ashobora kuba afite ikibazo, nubwo atwite afite ikibazo. Nizo afite ikibazo cy'umugabo we ko yamwirukanye. Uragira ngo rero ngo ushyigikire ngo ahukane? Ngo ahukane. Ushyigikiye? Singushyigikiye, genda Ariko wubake. afite ikindi kibazo, ntabwo ari icyaha cyo gutwita gusa wari ufite. Ndiwe ndizongera muze duturane itahire mu rukosi mu nyumve. Cyane tukwanze, genda Ntabwo wubake. twakwanga, ntabwo tuzaguherekeza kwa muganga. Reka reka reka, genda wubake, chéri wanjye. Ngaho haguruka twigendere, haguruka mwana we. Ariko ibyo ntuzabikinishe. Sinabigushyigikiramo, ntabwo bishoboka, ntabwo nabigushyigikira. Kabisa cyane siko muri abo bari koga. Subizi ndi boga n'ubusanzwe njye ndi boga. Ubwo rero baby, ujye wirinda kumbeshya, ushize wanyemereye kunsohokana. Sinari gahunda gusohoka. Cyane. None se hari ikibazo mfite? Dusohoke nyine. Ubundi ni wowe wanjye, ni wowe. Ufite umwanya se? Ntabwo turi mu rwo kujya kwambara, ndagenda gutya. Wagiye guhindura imyenda. Ndagenda gutya, urabona twajyanishije, nawe wambaye icyatsi. Mbabara uhindure imyenda. Urabona ya myenda ujya wambara, sibyo? Rero ya myenda ukunda kwambara ifitemo akantu k'akabara kamanuka mu mubiri, ubizi? Kamanuka kameze nk'ingutiya va, urakazi? Oya, ubushize subizi ko ubwo duherukana ariyo nari nambaye, niba ntibeshye. Oya, mbabarira, wambara iriya kanzu, ndayikunda kurenza ibindi bintu ibyo ari byo Rero byose. ntabwo nakijyana mu rugo ngo nindaheza ngo kugukinga, turajyana n'igare. Yari umukire, ntabwo nagusohokana n'igare. Ukuntu ureba ukuntu umeze, ukuntu wambaye neza, wakeye. Ndetse igare urayishyira he? Waje wanakeye, wanajya sunda mugani ko mbona tuno tuntu ari sawa. Ariko nagira umugabo w'umukire nkasa nabi, ntabwo bibaho. Ndabona rwose wari wajyanishije. Ntabwo Uzi se ukuntu bimeze? Njye reka kano kagare nkajyane mu rugo, sibyo? Hanyuma nzane imodoka. Urabona nari ndi mu gasiporo, ndimo nzamuka hariya uri kureba, urabona ziriya modoka? Ndahabona. Nari ndi mu gasiporo nzamukamo hirya hari abamo akantu gaterera, buriya wamaze iminsi nirirwa ngenda nicaye nkavuga nti reka Ukomeye. Kugira ngo nkomere nye. Use we nurebe ukuntu mba nkomeye, ni hariya mba mbyuka nirukanka, buriya nta kindi ntutekereze. None se hari indi siporo uri bujyemo? Huye kandi sinajyamo gute? Kandi niyo mvuze ngo dupange dusohoke. Wumva ikintu ukuntu bimeze, tugiye gusohoka, ngiye guhamagara mu rugo babwira bajyane rino gare barimbikire, reka mbabwire bakingure igipangu baribike, noneho mfate imodoka tugende. Twasohokana n'igare. Kunindira njyewe n'ukuntu ushaka kwigendera. Ikibazo rero ni kimwe. Se mu rugo hari umuntu uriyo? Bahamagare wumva, ryakira uhamagare wumve. Hanyuma ko hari umuntu uri mu rugo ushobora kumukingurira, hanyuma twambikire kano kagare, babike akagare, duhite dusohoka. Ahubwo si ikibazo ko numva nta muntu uri kumfata se. None zabaye ikira. Ntumbwire n'ukuntu njyewe Kandi ubona telefone zanze. Nyine gerageza. Ushobora ko ari connexion. Reka mbe ndebe connexion zavuyeho, simukadi zari zavuye. Reka nongere mpamagare. Muri ihita yikura shyira mbo. Reka nkwereke rero ukuntu tugiye kubigenza, sibyo? Ukuntu tugiye kubigenza ubu ngubu, reka dusiga hano hirya, reka dusiga hano hirya gatoya. Ukuntu tugenda, ndabona telefone zananiye pe. Ndabona phone zanze, nta muntu uri mu rugo. Nese turagenda n'amaguru, ahubwo gutega moto? Uzi ukuntu bimeze? Tugiye gukodesha imodoka. Ese urakodesha imodoka ufite imbere? None se turagenda n'amaguru? Barampamagaye sha, barampamagaye. Okay, allo, allo. Ah, ndi hano hirya. Urabona ahantu nkunda gukorera agasiporo, nzamuka ku kagare, hamwe kwa za modoka, niho ndi. Nari ndimo nkora agasiporo gatoya. Wagiye kwa muganga ute se kandi? Ariko wowe kuki ugenda ukora ibintu utambwiye? Akakuru keza kameze gate se? Basanzwe utwite? Umukubye se, umukubye, waretse agakomeza agakubwira iyo nkuru. Ngeze hino, shyiraho parireri. Yari kuguhamagara asura yiyobewe mayira. Kuyinshikuza uragira ngo ntumve ibyawe. None se kubibona uyu muntu ari kumpamagara? Muhamagare mwite. Allo? Shyiraho parirere. Sasho, we ntabwo uri kubyumva. Ubwo ngubwo urimo wagira ngo Nta byashu, shyiraho parirere. Allo? Oya, ntabwo nta muntu turi kumwe, ndi mu kazi. None se ko ubizi ko nagiye mu kazi koko, ubwo urumva nabifatanya gute? Wagiye utanambwiye, ubwo si ibyo bintu ukoze wowe urumva ari byo? Urumva unyuzwe? Urumva unyuzwe nyuma yo kuntesha umwanya wanjye igihe? Mbabarira, iyo telefone sinongeye kumva telefone ifata, kuko iri kumena amatwi. None se mbigenze neza? Iri kumena amatwi pe. Reka nkubwire rero, sibyo? Njyewe ngiye gusiga igare mu kimwe ngo tujye gusohokana se. Kwanza nta n'ikintu nkeneye kuvugana nawe. Genda ubanze witekerezeho nzaguha. Umugore naba ntesha umutwe, nkirirwa ntesha umutwe, dore no mu musheri aragiye. Ubu se ntibirangiye? Ubu ntibipfuye koko? Ngiye kwisohokanira umwana, none dore uno mugore ntumbonera ibintu nkoreye koko. Hamagara ngo yasamye, yagize gute? Ubu se uyu mukobwa aracyari arampemukiye kabisa. Arameye ngo aratwite, bya bintu by'iwe ahora ambwira bitajya birangira. Si ibyo bintu ni ibiki koko? Ubu ni bya bindi ahora ambwira, ngiye kwisohokanira umwana none turahise ncika. Ubu se koko ko agiyemo kabyaramwe, ndabigenza nte kweri? Umva, reka nze ndebe ukuntu namwinginga kasiga akagare mu rugo, ndebe ukuntu namwinginga. Ndabona ibi bintu umugore ko mbona antesheje umutwe, nk'uko abyara antesheje umutwe rwose. Ubu nta mpemukiye ko nanjye kwisohokana umwana, none akaba akoze ibi ngibi koko. Sha, urampemukiye kabisa, urampemukiye, urampemukiye rwose. Reka mbike akagare nigendere. Nta ubu ndahombye nyine. Uyu mwana singongera kumuvugisha ko nigendere.